kugeza kuri uyu munsi wa kabiri nta byinshi wavuga ko byari byagerwaho, kuko umusaruro w'amezi arindwi ntabwo wabonera mu minsi ibiri. Ngira ngo rero icyo dukora ni ugukomeza gukoresha abasore, ariko ikigaragara ni uko batameze nabi cyane, ariko bavuga ko bamaze igihe bakora ku giti cyabo, badakora nka ekipe cyangwa se bagakora ibintu bifite igihe bigomba gutanga n'igihe bigomba kwangira, ndetse ibintu birigirije bakorera muri icyo kibazo cy'ubona bahuye nacyo, bongera ibiro nyuma bataragaruka neza mu rwego rwo gushaka ambilanse. Niyo munsi ubona iminsi yose tumaze dukora turi kuri elements za fitness, kugira ngo turebe imbaraga z'umubiri wabo, turebe resistance bafite. Ngira ngo rero kugeza kuri uyu munsi ntabwo navuga byinshi ko bameze, ariko nanone turacyakomeza gukora, turacyafite iminsi ngira ngo tureba pozisiyo yabo umunsi ku wundi. Icyizere kirahari, ngira ngo niyo mpamvu natwe tubabwira ko bagerageje kwirwanya, bagerageje gukora ibishoboka byose, nubwo bose twamubwiye bitoroshye, ariko barabona ko hari abakomeje gukora seriyezima, ariko hari n'abakoze ubona ko
na objectif ngira ngo rero byose basaba ko tukomeza kubakoresha kugira ngo bagere aho bagenzi babo bageze. Gusa muri rusange baratanga icyizere kandi urabona ko ntabwo ari ugutangirira kuri zero, ngira ngo hari ibyo bafite n'ibyo tugomba guheraho kugira ngo tugire ibyo tubongera basubire mu bihe byabo bahozemo. Nta mbogamizi zihari kuko uvugiye kuvuga ngo imbogamizi ubwo wahera no kubaturuka hanze y'igihugu kuko bafite amategeko mpuzamahanga agenga abakinnyi bakina hanze y'ibihugu byabo. Ngira ngo rero ntarirarenga, ntabwo twavuga ko byacitse aka kanya ko n'abakinnyi ba APR dufite cyo kimwe nabo hanze, ariko bose bafite igihe bazazira muri kampu ya Kivu National. Ngira ngo rero nta kibazo na kimwe gihari, abahari barimo barakora neza, aba APR barimo barakora neza, kandi n'abari hanze y'igihugu bari mu mashampiyona, ngira ngo turabikurikirana bameze neza. Ngira ngo rero turahanahana amakuru kandi kugeza muri aka kanya byose bihagaze ko bigomba kuba bimeze.